Mutware, none ndabyihoreye. Ihangane, ntabwo naguhobera. Biteze. Papa, papa, kigaruke. Eh? Ntabwo naguhobera. Wari urimo ureba ubuhene bwageze hano, mfite ihene hano. Warashakaga igare. Rigeze. Uguhamagaye ahubwo ntangajwe nuko usanze ari wowe. Ariko se nshaka ubugeni bwanyu ni umunsi. Wowe wabuze akagare k'20,000. Impamvu ndi kuguhunga se, jya witonda, jya uvuga uri ibikize. Ubu impamvu ntari kukwegera neza, haje ikigwara gikomeye cyane. Oya, ukimeze gute? Afurika unyegera. Oya, uretse gato, kiramfatira ihene zanjye. No mu ihene cyagiramo, kuko kirafatira mu maso, Oya, kirafatira mu matamba. kabuzi, kandi ikibazo- Cyatigishije. Eh, uti? Cyatigishije. Eh? Cyatigishije abantu bitigisa neza. Kirajegeza. Ariko se vuga ureba hirya nkuko ndi kuvuga, kimwe cyatigisize. Gute se? Ariko se vuga ureba hirya, kiri gutigisa isi, ariko kutumva. None se? Cyandurira iyo umuntu areba undi. Oya, vuga ureba hirya uko ndi kuvuga, nawe uri kubivuga. Cyandurira mu matembabuzi, kikandurira mu maraso, gukora ku muntu witabye Imana utabizi, utazi icyamwishe, mbese birabujijwe. Kandi kugira isuku nyinshi. Uri kubyumva ariko? Noneho ubwo bivuze ko Afurika. ihene zanjye ahantu zirara bahakundure, banahakubure. Ubu uracyatunze ihene? Zigize izi ebyiri. Umwanda rero, uwo mwanda nayo ishobora kubitera. Oya. Inyura no mu mbaraga sasa. Oya, ariko cyane cyane mu matembabuzi, baba ndi muvuga wagira ngo umurimo uratogota. Aho None se bose ko ya nyundo nayibuze, uragire nsakare ha hantu. Ngo wabuze iki? Yakomeza kuva rwose inyundo Niba nayibuze. Oya, gira hino, reka gira hino. Bimeze ate koko? Oya, soza mwene wanjye, ntabwo ngiye abantu. Oya, ntabwo ngiye suhuza, suhuza. Uyu mugabo Suhuza murara. ngo amaze gukira, ngo nagisuhuza abantu, ngo noneho ngo hari indwara ngo yateye hariya, ngo yitwa ngo iki? Ngo yitwa ngo iki? Mabaga. Maba. Mabaga, mabaga, mabaga. Urumva rero inyura no mu bikapu kuva harimo maba. Oya, ariko muhagarare hamwe, muhagarare hamwe, mwitumye kugira. None se ko wajya ureka kwirata? Ubu iyi ndwara yatigisa umuntu, ikitigisa n'isi, yamaze abantu guceceka ari kubera Barashaka indwara. kubwira. N'uyu yamufata gusa. Mwikerensa, Oya, mwikerensa. n'uyu yamufata. Ni igiki? Ni icyuma. Mwikerensa, irimo irica abantu, kandi iminsi 21. Ubwo rero nkubwire. Ariko se Bansobanuriye neza. Ariko mwa bagabo, nababwiye ngo ntimwe kunyegera, mbasobanurire mutanyegera. None mba rero nkubwire. Ni ukuvuga ngo nimba urarana n'umuntu utazi uko muhagaze, ibintu by'abatembabuzi. Barayipima. Icyo kiroroshye, ushobora kugenda ahantu. Urashaka icyo ari? Ni inyundo nagira ngo nsakare ryabate, nayo ndimo mponda irancike. Rebera nk'iki ngiki. Igwa mu cyobo. Reba nk'iki. Inyundo wayibuze? Nayibuze neza neza. Rebera nk'iki. Genda ubwire Suzana ayikurebere inyuma y'akabati. Niho nayisize. Irukanke vuba, ugire vuba Nabwo vuba. yabamara rwose. Iruke. Reba nk'iki gikozi cyawe, wagira ngo ni igicunda. Uracyatunga abakozi bafite umwana nk'uriya? Ariko mba nkubwire ko kuvuga ari ugutaruka, ubu nturwaye wowe. Ndabona ahubwo kumva mwebwe bigoranye. Ahubwo genda abona urwaye. Kuki utatinya no kunyegera? Ushobora kurwara nyine. Mbese ko mbona wabaye? Kuko nakubwiye ko kugira ngo igaragare, iminsi 21 irangiye, Mbese umuntu yanduye ubwo itangira kugaragaza umuntu ibimenyetso. wifubitse amanywa y'ihangu, urabona utarwaye ubwo wowe? Oya, ntabwo itera imbeho, ariko kuruka, gucibwamo, kwituma cyane. Ambo noneho rero wavuze ko iyo yandura mu matembabuzi, wambare n'amarinete. Ese muri Ibyo ni ibimenyetso ndi kukubwira. Wambare n'amarinete kugira ngo amacandwe adataruka. Nubona wagize umuriro mwinshi, ugatangira guhitwa, urumva, ugatangira kuruka, ubu ujye uhite kwa muganga cyangwa uhamagare. Oya, izo nkuru reka njye kuzibwira madamu. Umva. Oya, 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 oya. Aha, nyamara rero wanamubwira byo. Masha, ayo makuru ntabwo nayihererana. Nyamara rero byo wanamubwira. Uretse gato, ngo harya, uretse gato. Mabag. Ngo yitwa ngo iki? Mabag. Yandurira mu matembabuzi. Ibimenyetso byayo nabikubwiye, bigera kuri bitanu. Uretse gato, uya mbifate, reka ibintu, reka njye kubivuga. Ni ukuvuga ngo ni mu matembabuzi. Mu maraso. Mu maraso. Ubu ngubu noneho ni ukuvuga ngo no kugira ivi na ivi mushatse mwabyihorera. Ivi na mu ivi gihe ni mutazi uko muhagaze. Ivi na ivi ni biki? Oya, dukomeze, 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 dukomeze. Ariko ni Hanyuma ukuvuga ngo icya mbere mubwira yirinda ni iki, uwo muryango wanjye? Kugira isuku nyinshi. Isuku nyinshi. Kwirinda gukorakoranaho n'abantu bakiri batazi. Aya makuru yareke. Ibimenyetso. Ayo makuru Urumva, gucibwamo, gutira, urimo uravuga amagambo menshi wowe. Umuriro mwinshi. Ah, toceceka. Guhitwa. Aya arahagije. Sawa. Iyo ukinishe sha, uko wikaraga ku igare iragukaraga kumirwa. Uzabwire shobuja sha yo mwirinde indwara. Ahubwo iyo ndwara ubundi wakora ubundi igahita ko. Ariko. Kukwica burundu na Indwara hakiri kare. Aya nta ndwara yirinda, ahubwo wowe nkubwire ukuntu wayirinda. Ahubwo wagakwiye kuba uguma mu rugo, ukaguma mu rugo, niyo ndwara wayirinda neza. Aho wowe kuva uri mu muhanda n'ubundi zagufata. Iyo ngomba kugukurikira kuko bwose uri kumugendaho cyane ngo indwara.